Noneho hano kano kari akayira kajyaga mu rugo aho twabaga mbere yuko tuhava, tuva muri ino karitsiye tugenda. Birakomera, muzehe. Komere cyane. Yego. Noneho ikayi ngiye kubaza, nsanga ikayi igura 750. Mpita mbara, ndavuga ni ikayi nyine 3000. Mpita ntekereza nk'umumama w'umuyede cyangwa se umumama uri gucuruza agataro, kugira azunguke 3000 ku munsi ni ikibazo. Kandi 3000 niko akeneye kuza kurya mu rugo, niko bakeneye kuza kuzishyura inzu, niko bakeneye iki. Nsanga amakaye anageze ku 3000 ni ikibazo. Nibwo twiyemeje rero gukusanya amafaranga, tugahita tugurira byibuze nk'amakaye 1000, tugahereza abana 100 amakaye. Niba buri mwana twamuha amakaye 10, 10, 10, ariko ntacyo, ntabwo bingana. Ariko ahantu hahindutse nk'aho ngaho niho twacaga tujya mu rugo, none bakubise inzu y'akataraboneka. Kumva. So rero ejo bundi nibwo tuzatangira gutanga amakayi ku cyumweru, muzaze tujyane. Makiri, komera. Noneho dore na nawe. Nana suza abafana. Mwaramutse. Uzisuza abafana. Hello. Kopi. Umeze? Suza abafana, niyo mukobwa muremure tugira muri timu. Muremure wallahi. Ariko uko mbona wabaye inzobe. Kwisiga utuvuta nyine. Sinzi umuntu ni prince. Twa mukesha. Sinzi ifoto twabonye yaje ngo kuvuga ngo nagaruka nk'uko gasa, ndetse banga niko asigaye asa, ngo oya, ngo nagaruka nk'uko gasa. Ndaza kujya kumureba. Uza kujya kumureba akwirebe, ngo nagaruka nk'uko gasa, ngo wapi, ariko nagaruka wasaga kwisiga ni nuza ni despaye mugiye mu gasharu se ya turi mu Biryogo, ngo nga Apollo Nation, ngo niwe ngafana ubundi Apollo Nation ngo niwe afana kubera Peri ni Despaye niwe main actress kandi ntagarikira nyangaja nanjye. None se ni iyihe filime kawe usore ku kibazo shozi ingahe ko nshaka? Dore sha ku kigo nigagaho sha, primaire kure kure zari sha, ubu basigaye yitwa kure kure congolaise. Kera twe twayigaga Kongo icyitwa Zayire sha, batarayihindurira bwa Mumbutu yitwaga Zayire. Ahantu murahazi se? Dore se Bobari, dore kwa Bobo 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 mujya mubona muri My Heart Chérie wa Jazira, dore hari aha babaga ahangaha mu rugo, twe tuba hano gutya. Twe umuhanda waraje udukuramo. Babaga, urabona ukuntu twari duturanye, inzu yacu urabona iyi ngiyi turi gukiniramo ni inzu yakurikiragaho. Dore barasenye, umuhanda warahaciye, amazu yadukuyemo. Kwa Baba ari ahangaha, none twari duturanye. Nkanjye undi muntu dukina twakoranye n'aha ninde muntu twakoranye n'aha dukinana? Nta wundi, ni Bobo gusa dukinana twakoranye. Iwabo harimo hano hakorana n'igipangu, ndabona barakivuguriye, habagamo ibiti by'amavoka n'urugo rw'imiyenzi, ariko nabo barahavuye, ntabwo bakihaba. Uri kumva nk'aho hari ahangaha. Noneho twe mu rugo hano n'umuhanda wari utarajyamo, hari twakiniragamo umupira mo hano muri uno muhanda, mu rugo ari hano. Wampaye amakaye se? Wakunyereka face to face nkurangira ahantu undi uza, ahantu undi reba, ahantu undi ngiye kuhamara. Hano bafite scène zingahe? Hano bafite scène 10, scène 10 barazikina, barazikina scène 10, barazikina iminota aya, barazikina amasaha 2. Scène 10 barazikina amasaha 2. Ubwo amasaha 2 ndaba nyiri no muno muhanda, urebe neza nzi nite nkurangira ahantu. Uwo muhanda uturuka, umuhanda uturuka hehe? Maze nkwereke. Eba yo, salama, ameze bite? Boro mbabereke uzunsuhuze. Sabe simusize ruguru kweli, ntabwo mwamubonaga. Sabe musize ruguru. Boro maze mabereke mu mizero Patrick the Dancer. Mu mizero ahantu bazi uno muhanda. Sasa hano boro kazima barangire, murabona ku bisima, ku bisima ese abantu ese ukusuza mukikomereza. Okay, ku bisima, ku bisima mu Biryogo, umanutse usa nk'ujya Gikondo, urukumva hano boro kugira ngo muri kuhabona harimo ino nzu mushaka mugenda mufata ama screenshot muze kugira. Njye ndi muri uno muhanda neza, hariya hari akazu k'ubururu na uriya muryango hariya kwa Bobo nyine, habaza n'akari kwa Bobo hariya niho ndi. Urabona ko biteganye n'ino nzu neza. Noneho ino nzu reba ahantu iri uno muhanda gutya. Muze rero mudusuhuze twese turahari, muhumure. Umuntu udahari n'imitsutsu na nzayino, abandi bose barahari na Miki. Abandi bose barahari, Fabio arahari, Gaisha arahari, Soroba barahari, Nsaba arahari, Mama Niyo arahari, Nyamba arahari. Nyine yakavuye, muze muze. Nyuma y'amasaha 2 se barankura he? Bari bubone nga abasaha cyarimo amapera. Gushakisha. Ari guhimba. Dore iki giti cyo njya gucamo amapera cyangwa amapera y'umweru zaga bimeze biteze. Ah, nawe siri kurya amapera kweli? Ngaho ncira ipera, nshakira ipera uncire. Habagamo amapera y'umweru aryoha kubi. The Promise rero ejo tuzayishutinga The Promise. Reka ngiye ntukajya mundenganya ngo filime, filime ntabwo nahagarika filime kandi iri mu mafaranga, sibyo? The Promise, mama nuza, mama Zuru yari yabuze, afite filime yari yagiye gukora muri zacu bari gukora. Rero ntabwo nayo kuyikora uko umukinnyi adahari kandi ari mu main. Ngo ugire ikindi cyabanje kutugora, location twakiniragamo bahise bimuka. Kugira tubone location, hagize umuntu umbonera location se mwajya muduha amazu yanyu tukayakiniramo ko twishyura. Ubu tujye tubaha 30,000 bya buri munsi, twe tukakinira gatatu mu cyumweru cyangwa kabiri mu cyumweru. Ayo mafaranga si wacu dukago ariko tukwishyurira inzu. Mujye muduheza amazu yanyu tuyakiniremo. Tukina mu nzu tubakubita 30,000, inzu nziza ariko 30,000. Iyo tubakeneye kabiri mu cyumweru 60,000, mu kwezi ni 240. Niba wishyuraga 500 uraguhita wongeraho 260, ugasanga inzu nyine icyo kibazo kirakemutse. Kandi tuza gukina saa 3 tukavamo saa 1 cyangwa saa 2 z'ijoro. Rero mujye mutwe nanjye tuhava saa 12, biterwe iyo twazindutse cyangwa twakoze cyane. Aha n'igihe biba ngombwa ko tuhakinira kane mu cyumweru, ugasanga none twe inzu nitwe tuyikwishyuriye, ariko amazu yarabuze. Maze igihe narabuze inzu yo gukiniramo. Rero n'ubu sindayibona. Sinyo ngo mbizeze ngo ejo ngo nzayikina, ariko kuwa kabiri, kuwa gatatu mushobora kuyibona. Dushobora gukina kuwa kabiri, kuwa gatatu mugahita muyibona. Dore aha niho ndi rero. Sasa ese wasubiza basi twe turi kure, dusuhurize Nyambo, dukunda ibanga. Sawa, nimushaka inzu mbi muzambwire Kicukire nyibamo. Oya, nazo tujya tuzikenera zo mu cyaro nyine, ahantu hameze nko mu cyaro ukuntu. Nitwa Bwana Gadi, mperereye Nyagatare. Ese ko izi gukina filime wamfasha daddy? Mfasha pe, ni ukwihangana, turagukomeje, muba mwakoze daddy kabisa kwera. Wezeke wabuze ipera, zizane nyine. Rangira umumotari mubwira kuzane ku bisima mu buryo bwo mu gahanda kamanuka kajya aha. Rinameze neza kabisa muri pera banzaniye. Umalipata ona pera. Kuvumbura, reka turebe. Nkumburira. Inzu Karuruma nimba ari inzu nziza, oya, kaga ahantu ari hose twahajya, ko tujya n'i Nyamata se, ko tujya kuri Yezu, inzu nziza nyine nziza, ni ukuri kw'Imana, ibyo bintu mu bitekerezo kamahe na diru muramushira ngo mwabuze akazi. Iyo fata intuza, njye mbahe business sha, mwese muze mbahe ibintu mwakuramo amafaranga. Muteze amatwi, muri ready? Gera ushaka ahantu ukura miliyoni 2, ukumva 3, nimba uba mu nzu nziza, ugende uguremo ibikoresho, uguremo ibitanda byiza nk'ibikoresho byo mu nzu byiza nyine, ibitanda byiza. Iyo nzu ushaka ikindi cyumba ushyiremo office, ikindi cyumba ushyiremo wenda ahantu hashobora kubera nk'ibitaro. Ayo ni amafaranga. Iyo tugiye gukinira ahantu twasiga 30,000, ayo naho baduca 50 bitewe n'ukuntu inzu ari nziza cyane. Umwe wa 50 iyo tuhakiniye kabiri si 100,000 mu cyumweru. Iyo tuhakiniye nkareba nkariya tujya dukinira ari kwa Nyambo muri My Heart, makiniye imyaka 3. Reba hano hantu tujya dukinira ariko abanyambo muri The Devil, makiniye imyaka 6, kuva 2019. Ngaho wibaze mbishyura se kubona wenda ntatanga ngana gutyo, bitewe n'ukuntu wenda iba itarenze cyane, ariko kumva tuhakinira kane mu cyumweru, niyo wowe umuheza 15,000, ngaho yakube kane mu cyumweru, wumve ukube n'imyaka 6, wumve amafaranga bamaze gukuramo. Ngenda ushaka ibikoresho, cyangwa se ubwire iwanyu, nimba ukuntu ufite iwanyu bakaba nta kazi papa afite muri iyo minsi, mubwire ati zana hano hantu tuhagera, ahantu hakinirwa filime, bajye bakwishyurira inzu, nta bindi. Ndabona ka ipera riryoshye papa, biraryoshye pe. Ukumva hanga ufate inzu, wowe ukubitemo igitanda cyiza, igitanda na 2500, matera wenda usanga uyifite, ufitemo ibitanda bibiri bya 2500 byiza, ubwo ni senyisa saba. Niba mufite nziza, baza bakubita 30,000. 30,000 ushobora no kugira impano ukantu bakenera buri munsi, buri munsi, buri munsi, kuko dufite ahantu hafi dukenera dedeva ari iwanjye. Baze ko uno munsi nabuze ukuntu bakenera, kuko harimo gukina abandi bantu, urumva tusigaye tuharwanira kuhakinira. Mbona mu mezi 30 ku munsi, urumva amafaranga akuramo. Dukina buri munsi, ngeze mbabeje nyine. Mwibaze ko The Promise nayo yahagaritse na The Spy kubera kubura location, ariko The Spy yo location zo nta kibazo, ahubwo The Promise yo nayeretse kubera kubura location, nabuze ahantu nyinira. Hagira umuhungu ndangira ahantu heza nakinira, gafite urugo rwiza kabisa. Ntabwo twakiniraga, barimutse. Niyo rero kandi nakinaga gatatu mu cyumweru aho hantu, gatatu mu cyumweru, niyo baba mu 20 si 60 mu cyumweru. Abantu nimunegereje ngo abantu bari munsange hano nkabasuhuza, ariko iminota igiye kubashirana, ngiye kwisubira mu kazi. Huh? Kava ki? Usigaye no kubakinira. Kuko hari ibyo gushyira. Undi we. Njye basha ndateye sha agapera, urukweto rwanjye rumvamo. Imodoka sha, imodoka ndwaye to, reba sha. Gupfa gute? Ndatera umvamo. Reba sandali zigezweho mwa bantu mwe. Izi ngizi muri Kiramani Fashion Empire Fashion wazisangamo. Reba, urayipata. Reba sandali, reba sandali. Izo nizo sandali zigezweho. Oya data we, umuhanda sha nawukuriyemo sha. Aho cyagiye kutaracuruzamo amapera baragisenye, nakubishe iki ubu? Iki ni ikindi. Dore hano baracuruzaga ibisheke sha. Ako si hano, ni iki ngiki. Icyacu se cyageraga n'ubundi nose se yari ihari se? Nose yari ihari n'ubundi cyageragamo umwana gutya. Umuhanda ariko nawe uri munini mwana. Rero nacuruzaga ibisheke mu rugo arimo ruguru. Okaziyo, reba ukuntu hameze mu Biryogo ku bisima. Umanutse usa nk'ugeze Gikondo, utaramanuka muri uno muhanda umanuka, uhita urabona ino nzu. Mwajye mufate screenshot. Dore magaze hano, dore igiti cy'amapera bari kunshyiramo amapera ngikiriya.